Haleluya. Ugume muri umwanya wa urimo. Yesu ashimwe cyane. Ugume muri umwanya wa urimo. Tubahiriza amabwiriza ya corona yo kwirinda kino cyorezo ariko tuvuga ko Yesu ari umwami. Haleluya. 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 Cyane haleluya. Tugiye gusubiramo. Nuko cyagihe turimo tuvuga ko bitazashoboka. Cyangwa se tutegereza ko igihe kitazi ngo bizaba ryari. Ariko none tugiye kwikurira Imana ubwacu. Tuvuga mu kintu cy'Imana yavuze. Haleluya. Haleluya. Zamura ariko buri wese yumve ko hari impamvu yo gushimira Imana. Haleluya. Yumve ko hari impamvu yo gushimira Imana. Yumve ko hari impamvu yo kuzamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 11 turaza guhera ku murongo wa 25 turangiza icyo gice. Jyewe ndaza gusoma nkoresheje Bibiliya versiyo yitwa Ijambo ry'Imana. Muri Bibiliya yera insanganyamatsiko iravuga ngo Yesu ahamagara abananiwe n'abaremerewe. Bibiliya Ijambo ry'Imana insanganyamatsiko iravuga ngo Yesu niwe buruhukiro. Umwanya Yesu aravuga ati ndagushimiye Data nyirijuru n'isi kuko ibyo wabihisha abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi. Yego Data, uko niko biri kuko ari byo wishimiye. Ibintu byose nabyeguriwe na Data, ntawuzi umwana w'Imana keretse se, kandi nta ntuzi se keretse umwana we n'abo uwo mwana ashatse kumuhishurira. Mwese abarushya n'abaremerewe nimunsange mbaruhure, mwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho kuko ndi umugwaneza nkaba niyoroshya, bityo muzagira ituze mu mitima kuko umutwaro mbakorera utavunanye kandi umuzigo mbahambirira nturemera. Dusenge. Data nyirijuru n'isi wera wa Israheli, Imana yo kwizerwa no kwiringirwa y'amasezerano mazima isezeranya abayikunda isezerano ikarisohoza idahemuka, tugushimiye iki gitondo cyiza cy'umugisha utwemereye kongera kugira iteraniro ryera. Tugushimiye umugambi wawe mwiza, tukwakiriye muri iri teraniro kugira ngo uryeze uhereye ku mugaragu wawe ugiye kuvuga ijambo ryawe, ndetse n'abanyumva n'abazanyumva mu bundi buryo. Nyiringabo Imana, weza imitima yacu kugira ngo ibe ubutaka buzima buterwamo imbuto nziza ariyo jambo ryawe kandi bukera nyinshi,
kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro natwe tubone umugisha. Urakoze, ishimwe n'icyubahiro n'ibikugarukire. Dusenze dushima kubiduhaye mu izina rya Kristo Yesu. Amina. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Inkuru nziza mbafitiye uyu munsi ni insanganyamatsiko dusanze muri iyi Bibiliya, ijambo ry'Imana nkoresheje nsoma aya magambo mufite muri Bibiliya zitandukanye ntagatifu na Bibiliya yera, itubwira ngo Yesu niwe buruhukiro. Haleluya. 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 Yesu niwe buruhukiro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Benshi turi bakuru tumaze imyaka myinshi, abandi bamaze iringaniye, ariko aho duteraniye aha ngaha nta gitamba mbuga kiturimo. Nibura buri wese imyaka amaze hari bice yagiye ahura nabyo muri ubu buzima. Iyo usomye igitabo cy'umubwiriza nicyo cyanshishikarije gukizwa, cyane cyane iyo usomye mu gice cya kabiri usanga umwanditsi wacyo ari we amateka tubwira ngo ni umwami Salomo, wa mwami Imana yagiriwe yahaye ihirwe ikamubwira ngo nsaba icyo ushaka, nuko ngo akayisaba ubwenge kugira ngo abashe kuba umwami ucira ubwoko bw'Imana imanza zitabera. Hanyuma kubera ko yasabye neza niko ijambo ritubwira ngo nuko Imana iramubwira ngo n'ibindi utansabye byose ndabiguhaye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. N'ibindi utansabye byose ngize nte, agira ubwenge, agira n'ibindi byose. Byose nyine ni byose. Nawe utekereza ibyo ujya wifuza ukavuga uti ibi ngibi mbibonye naba ngizaho ngeze, ibyo byose ngo Imana irabimuha. Ariko ikirimo gitangaje muri icyo gitabo yanditse, amaze kubona ibyo byose yashakaga ngo agiye kubona abona ngo ni umuruho Imana yahaye abantu ngo bagire bate bawuruhe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Cyane cyane iyo dusomye nk'aya magambo Yesu ahamagara ngo abarushye n'abaremerewe, umuntu ashobora guhita atekereza ngo abo ni babana bahora kuri aya mabaraza barara hanze, ni babandi basabiriza, ni babandi batagira uko babigenza. Ariko Yesu yahamagaraga abantu bose muri rusange. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Impamvu mvuga ibi ngibi ni iyi. Wowe ku rugero rwawe ibyo ufite utekereza ukumva ntahugejeje bikakuremerera, ukuruseho afite ibiremereye kuruta ibyako. Ndabaho urugero rutoya, nkunda kwitangaho urugero. Mu byumweru bisoza ukwezi kwa munani twari twashiriwe. Mwihangana bavuga butumwa, twebwe ibanga ryacu nyine nibyo tubabwira. Ibanga ryanyu nimwe ryacu nimwe turibitsa. Noneho hari umuntu twishyuzaga 300,000. N'igihe twari twarahanye cyari cyarenze, mwandikira ka message. Ndi gahini mu nama anyoherereza message ati nyibutsa ya konte ngiye kugushyiraho 100,000. 100,000 bishyiraho, anyoherereza bordero. Hanyuma rero umunsi wo kujya gukura ayo mafaranga mu gitondo turayabarira yanga gukwira. Numva mu mutwe hararushye kuruta kuba ayo mafaranga atagize ati atabonetse. Ndimo kumva rwose nitotomba, Imana iranyibutsa ngo we kubonye ibi 100,000
ihita impana urutonde rw'abantu nzi tubana ku buzima bwa buri munsi bashobora kuba batinjiza n'ibihumbi bitanu cyangwa bibiri ku kwezi. Bo bameze bate? Bo rero ibibazo bafite birangana n'urugero rwabo. Yesu ashimwe cyane. Ndakidikoni nshinzwe amaparuwasi 9 n'abapasitori 9 n'abarimu 61 n'abakristo barenga 3,000. Bose bifuza kungezaho ibibazo byabo bamwe banabingezaho. Yesu ashimwe cyane. Ngira umugisha iyo umuntu amwe ngo hari icyo nenda kugira ndabanza nkamubaza ngo ese icyo wenda kumbwira urareba ndi bugishobore? Kuko mu buzima bwanjye nanga kumva ikibazo cy'umuntu ntari busubise. Akambwira ngo ndakeka ko uri bubikore. Iyo amwe ngo ndakeka ko uri bubikore aba nshyizemo ikibazo. Muri mwebwe hari abantu njya nguza amafaranga. Mukayama ya yanda kenshi mbaguza ntabwo ari ayo gukenura urugo rwanjye nayo gutanga. N'umuntu wambwiye ngo ikibazo cyanjye ndabona uri bugishobore, ntavuga ngo ko namwumvise se ubu ngubu ndamurekeraho. Ariko ni iki nashakaga kuvuga muri ibi ngibi? Jewe ubwo ndakidikoni yenda ka tuvuge ngo nange ibyanjye mbijyana kwa Musenyeri. Musenyeri ibyo abijyana he? Mutekereze abantu muri iki gihugu mujya mwumva itangazamakuru ryabasuye bafite ibibazo agahishi, bose barimo bifuza perezida wa Repubulika ngo bamubona bakemurira ibibazo. Abanyarwanda barenga 13 million uyu munsi, abari mu gihugu abari hanze nabo barazika bakaba, kandi bose bamukeneye. Iyo agiye muri Rwanda de hanze mwumva ibyo bamubwira. Buri muntu wese abashimira ni bake, abibazo nibo benshi. Ibyo bishyirahe? Impamvu rero mvuze iki ngiki, ijambo rifite igisubizo cyiza ngo Yesu niwe buruhukiro. Haleluya, haleluya. Ukomeye n'uworoshye bose bafite ibibazo babuze iyo babishyira. Aho kubishyira ni uwo kubishyira ni Yesu. Yesu ashimwe cyane. Ngiye kubaha izindi ngero ebyiri nsoze. Hari inkuru umuntu yigeze kumbwira nkeka ko ari no muri iriteraniro. Abantu umuyobozi mukuru yatumiye abantu baraterana bitwa abavuga rikumvikana. Kera bavugaga abavuga rikijyana. Baraterana. Umuntu umwe wasaga naho nigeze kubona urutonde, uretse ko atongera ngo atakira ubonekaho, ntekereza ko ashobora kuba hari ibibazo yahuye nabyo. Ntabwo yarengaga ubundi nko ku mwanya wa kabiri cyangwa wa gatatu. Yari ari muri iyo nama. Hari n'undi nawe wabara mu bakomeye. Nawe mwicara hafi. Uwo nguwo mvuga ngo wabara mu bakomeye, hari benshi bamwifuza. Ni umworozi afite inka zirenga 1,000, ni umunyamishinga afite imishinga myinshi muri iki gihugu. Nawe muri iyi minsi afite ibibazo bitamworoheye. Noneho ngo yicara hafi ya wa wundi ukomeyemo cyane. Aramubwira ngo reka nkwicare iruhande ngo yenda wansiga ku bifaranga. Undi ati nyicara ku ruhande, ati gira hafi, ati nkusiga ku bifaranga, ati nkusige no ku mibazo. Undi ati reka da ibibazo ubyigumanire. Aramubwira ati byombi birajyana. Bibiliya rero iravuga muri icyo gitabo cy'umubwiriza ngo ufite byinshi niko afite n'inda zo kugira gute zo kubirya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Abandi babiri noneho iyo nkuru yo narayiyumviye. Abandi bagabo babiri twari duturanye hariya mu gihugu cy'amahanga, bari impunzi nshyashya zahunze muri 90, twebwe twari tumaze iminsi tubarwa nk'abaturage dutuye. Umwe yari mukuru wundi. Umukuru yari afite abahungu bagera kuri 6 n'abakobwa 2. Umuhungu mukuru w'imfura yari arengeje imyaka 40 atagira umugore. Murumuna we nawe yarageje nka 30 n'iyindi nayo myinshi, nawe nta mugore afite. Umukobwa wa bucura yari akiri nko mu myaka 8. Umusaza yari ashaje, bari baruhunganye inka zirenga 300, bari basigaranye nka 20 bakiri impunzi. Abari kumwe na murumuna we ufite inka imwe
udafite umugore ufite umwana umwe w'umukobwa twicara kwiriba inka zari zikutse wa wundi ugaragara nk'udafite icyo afite wegamiye mukuru we araganya avuga imiruho ye twicaye aho ngana arabyumvaga nari impari arangije mukuru we aramubwira ngo naba nawe ndaravuga ngo naba nanjye sha amuvuga mu izina nta kagore nta kana nta gakobwa kamwe nta gakana ndaravuga ngo naba nawe Yesu ashimwe cyane haleluya niki bisobanuye we yari mu bamudepanda aho atunze we ntawe yari afite adepanda arashaje yewe yanasaziyeyo nimva ye bajya kwishakira aho bamuhamba undi we yaranatahutse uwo ngo babwiraga ngo naba naho Yesu ashimwe cyane ni nkawe agafasha umwanya akamutondorera akamubwira nturebe ukomeze inka zirashize aba n'abana batagira ikizabatunga nta n'umwe ufite umugore nta kuzukuru rero icyo bishaka kutubwira nshuti zanjye ufite abana akagira n'ubutunzi n'utagira n'umwe ntagira icyo agira n'uwababyaye bagapfa bose ni indushyi Yesu ashimwe cyane haleluya kandi imiruho yabo irarutana uhereye ko wita ngo niwe ukize kurusha abandi niwe urushye kurusha abandi Yesu ashimwe haleluya inkuru ya nyuma nane babwiye ebyiri none ngiye ku ya gatatu ntarondogora nyagasana ariko mfashe muri 1998 nacuruzaga inka hari abagabo babiri twacuruzanyaga tujya i Kigali tugurisha inka umwe yari afite muramu we wari umushoferi w'undi muntu aho yakoze impanuka tujye kumusura hariya za Kimironko turagenda tujyayo dusanga yari atangiye koroherwa yatwaraga ikamyo y'umuntu wari ufite amakamyo 8 yose ajya hanze tugikoresha icyambu cya Mombasa ajya Mombasa kuzana ibicuruzo yatwaraga ikamyo ya 8 ikiza yari yaramenye Yesu arimo kutuganirira aratubwira ati mwa bantu ati umundebana nayobewe umuntu wakwita umukire wo muri iyi si ese bimeze bite ubwo natwe twarwanaga no gushaka amafaranga dukoresha uburyo bwose bwashoboka aratubwira ati ntwara ikamyo imwe mu makamyo 8 data buja afite iyo ngeze aha ngaha bitaragera saa 2 aho mpagereye iyo bamaze gupakurura ndaza ngakaraba nkaryama nakwicura saa 5 nkasanga data buja ari mu biro acanye itara nkongera nkasinzira nakwicura saa 8 ngasanga databuja aracyari mu biro acanye itara nabyuka saa 10 ngiye kwatsa ikamyo nkasanga aracyari mu biro nayo igihe aryamira uwo muntu nta muruho afite we na wa wundi ufite ibibazo byinshi n'uwuhe umwe afite ubutunzi bwinshi ntasinzira undi afite buke bibiliya ikivuga rero iravuga ngo umukene arara adasinziriye kubera inzara umukire nawe akarara adasinziriye kubera ubutunzi bwe bose bakeneye uburuhukiro kandi uburuhukiro ni Yesu Yesu ashimwe cyane inkuru nziza rero mbafitiye uyu munsi nayumvise ku musozi wa Gahini ubwo ndiho nasoza natuye ku musozi wa Gahini kuva mu mwaka w'2006 mva yo ku mwaka w'2011 mu mwaka ngira ngo 2010 je nari mpatuye ariko nyobora paruwasi mu ishyamba yitwa Buhabwa twari duhari abapastori batahaga muri misiyoni ngira ngo twarengaga 5 ushyizeho n'umwe episkopi dufite uyu munsi kuko icyo gihe yari umunyamabanga wa diocese warakidikoni wacu watuyoboraga uwo munsi aratubwira ati rero abakristo mureba bafite ibibazo byinshi none rero nk'abapastori dukwiriye gushyiraho umunsi wa 5 wo kujya tugenda tugatera intebe muri katedrali tukakira ibibazo by'abakirisitu turagenda twigabanya katedrali nkuru umwe atera hari intebe undi atera hari inde
batanga itangazo ku cyumweru nk'iki. Kuwa gatanu turagenda turicara, duhera saa moya tugeza saa saba tujya kuruhuka nta mukristo n'umwe urasa. Turagaruka turongera turicara tugeza nimugoroba nta n'umwe urasa. Umugabo aribaza ati byagenze bite? Ateze amatwi mu bakirisitu yumva baravuga ngo ese aratubwira ngo tubashyire ibibazo byacu b'ibyabo babishyira nde, natwe tuzabishyira Yesu. Haleluya! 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 None rero nuzabwira ikibazo nka mugenzi wawe ujye umusaba kugusengera, ariko ntuzamutegeho amakiriro. Nagira icyo Imana imushoboza gukora agikore, ariko twese ibibazo byacu uburuhukiro ninde? Igisubizo ni Yesu mwana w'Imana. Indirimbo twaririmbye iravuga ngo bibwire Yesu. Mbese ntuzi bizaba ejo? Bibwire Yesu. Ukumbuye abakunzi bawe? Bibwire Yesu. Ikintu kirimo cyiza ngo niwe shuti hebuje, ngo nta nindi wabona imeze nkawe, byose ugira ute? Data nahimbazwe. Uyu munsi inkuru nziza mbafitiye nuko icyakumara umubabaro ufite, icyakumara agahinda ufite, uwasubiza ibibazo byawe ni Yesu mwana w'Imana. Haleluya! Haleluya! Tugiye kuririmba igitero kimwe cy'indirimbo y'ijana na cumi n'eshanu mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Duhagaze hanyuma dusenge. Mukunzi mwiza byose arabishobora. Haleluya! Hanyuma dusenge. Mukunzi mwiza byose arabishobora. Ajya ndinda ndinda kaga kose mu nzira ijya mwi rukumuhanga hanga masiteka bizanyizi ntege nke cirubwoba cirubute nyuma zata ba kanshira ubwoba shirubute nyuma zata ba kana kubaho ntakubaho